Ndabashuje igicamunsi cyiza nshuti bakunzi b'umusaraba. Kuba agiye gukurikira izi nyigisho ku rubuga kuri Niko Kuzabatura TV, nitwa Nsengimana Jean de Dieu, nkaba umupasiteri w'itorero All Christians Fellowship Mission, dukorera mu karere ka Ruhango kandi twiyemeje kubagezaho ijambo ry'Imana. Rero muri ibi bihe guterana bigoye, kujya amateraniro, kubona ahantu umuntu asengera, twasanze ari byiza yuko twakoresha buno buryo bwo kuba twahura n'abantu bose aho bari hose ku isi, bari hose mu gihugu, tugasangira ijambo ry'Imana. Hari bamwe tujya dusangiza bano butumwa ari i Burayi, kandi nizere ko bagukurikira. Ndagushuje we dada uri muri Belgique, kandi nanone n'abandi bari muri France, ndagushuje wowe Ignace. Imana iguhe umugisha rwose, zikujya ukurikira izi nyigisho kuri Niko Kuzabatura TV. Ndagushuje wowe uri muri Senegal, Mali Diop, n'abandi bose tutaramenya amazina yabo, wenda bashobora kuba barahererekanyije buno butumwa bukaba buri kubageraho. Abari muri Afrika du Sud, abari mu Rwanda, mwese Imana iduhana umugisha, kandi tuzi yuko runo rubuga rumaze kujya abantu batari bakeya barwandikishijeho. Nkwisabira impano nawe wogiye gukurikira ino nyigisho uyu mwanya. Imana ngusabye, niba kuri telefone cyangwa kuri mashine yawe handitse subscribe, hatukura bihindure, hakanda ubihindure, wiyandikishe ubane natwe tujye twisangira ijambo ry'Imana. Natinze rero reka ngushimire cyane wowe wakoze subscribe, wowe ujye ugira agatima ko gusharinga, kandi reka ngushimire wowe ushaka ufite umutima wo kubatera inkunga iyi porogaramu yacu. Wadutera inkunga tugakora ivugabutumwa ryagutse, tugatumira abatumirwa, tukabona uburyo tubaha amatike bakaza bakavugaho ubutumwa hano, cyangwa se tukanagira n'ibikoresho byiza bishobora kujya amashusho meza. Tugusabye inkunga y'amasengesho, kandi inkunga bifatika nayo turayigusabye. Ibyo byose n'inyunganizi byose bana natwe, kora share, kora subscribe, shiraho comment kuri ino channel yacu. Ibyo turabikeneye cyane ngo tumenye yuko serivisi tubaha muzikeneye. Kandi niba ushaka serivisi inoze, tanga comment utubwire turifuza ibintu bimere gutya. Niba ukeneye hari ingingo runaka twakwigishaho, watubwire uti nsanganyamatsiko ndashaka tuzayigaho, tukasenga Imana tukayitegura, hanyuma tukiga ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti: ni gute wasenga mu gihe cy'imiraba? Ni gute wasenga mu gihe cy'imiraba? Mu buzima bw'umuntu habamo imiraba. Umuntu ku giti cye ashaka kugira imiraba, itorero rishaka kugira imiraba, igihugu gishaka kugira imiraba, ndetse n'isi muri rusange yose igahura n'imiraba. Nk'uko twahuye, isi yose yahuye n'iki kibazo cya COVID-19 ikakizunguza, uyu nawo ni ubwoko bw'umuraba. Ni gute rero umuntu yasenga muri icyo gihe cy'imiraba? Wakora iki mu gihe cy'imiraba? Ni gute wasenga? Rero tugiye kureba uburyo umwami Yehoshafati yasenze igihe yari ahuye n'imiraba, igihe yari ahuye n'abanzi bateye ubwami bwateye igihugu cye. Tugiye kureba ibintu bitandatu yakoze muri icyo gihe cyo gusenga, asaba Imana kugira ngo imurengere. Ibintu bigera kuri bitandatu. Turaza gusoma Ingoma za kabiri igice cya 20, turera ku murongo wa 2 tujya ku murongo wa 20, ariko turagenda dusoma imirongo runaka igenda itwereka ingingo z'ingenzi ziri muri ibi bikorwa Yehoshafati yakoze muri icyo gihe yari afite abanzi bamwugarije. Rero nkaba ngira ngo iki gice uze kwicara uri kwiga Bibiliya usoma, ugisome cyose. Imana iduhana umugisha. Kadusome rero murongo wa 2 na 3. Maze haza abantu babwira Yehoshafati bati: haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse Siriya hakurya y'inyanja, kandi dore bageze i Hasanitamari ariho Inegedi. Yehoshafati aratinya, yihata gushaka Uwiteka, ateka Abayuda gushaka Uwiteka no kwiriza ubusa. Imana ishimwe cyane. Nk'uko dusomye muri no mirongo 2, kuri no ngingo ivuga ngo shaka ubutabazi ku Mana, Yehoshafati akimara kumva ko yatewe n'ingabo nyinshi atabasha gukumira, zibarusha intwaro, zibarusha abasirikare bakomeye, arangije ngo yihata gushaka Uwiteka. Ibihunyuramo bikugoye, ubona ibintu utashobora kurwana nabyo ngo bisunike, umusozi ubona ukuremereye kugoye, nubona ntuzagira ikindi kintu ukora. Jya ubanza mbere na mbere usanga Uwiteka, ugende wihate gushaka Uwiteka, ugende wihate gushaka amaso y'Uwiteka.
hanyuma ngo uyu mwami Yehoshafati ntabwo yabikoze wenyine, yashatse abantu bamufasha. Abayuda ngo barangije baramufasha, barasenga. Nawe nubona n'ikibazo jya ushaka abantu bagufasha gusenga, bagufasha kwinginga Imana, bagufasha guhendahenda Imana, bagufasha gushaka Imana muri icyo kibazo cyawe, maze Imana igukingurire, igupfumbaturira ibiganza nk'uko Imana yabigejeje kuri Yehoshafati igihe yasengaga. Imana ishimwe. Icya kabiri ugomba gukora, ibuka gukomera kw'Imana. Kwibuka gukomera kw'Imana ni imwe mu ntwari ikomeye idufasha gusimbura umwanzi mu birindiro. Oh haleluya! Kwibuka kw'Imana ikomeye, kwibuka kw'Imana yigeze kukurwanirira, kwibuka ko hari ibyo Imana yigeze gukora, kwibuka ko hari ibyo Imana yigeze kugufasha ikasimbura ikabisubizayo, kwibuka ko hari imisozi Imana yigeze gukuraho, hanyuma uwo musozi nawe ugushingikiye, uwo musozi ukwitambitse, nawe wibuke ko Imana ikomeye, igikomeye. Umurongo wa 6 haravuga ngo arasenga ati, mwami Imana y'abasokuruza bacu, ese si wowe Imana yo mu ijuru, kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo imbaraga bituma nta wagutanga imbere. Haleluya! Ahita yibuka ko mu kuboko kw'Imana harimo imbaraga ku buryo nta n'uwayitanga imbere. Ahita yibuka ko mu kuboko kw'Imana harimo ubushobozi butuma nta n'uwabasha kumuhagarara imbere. Kandi yibuka yuko iyo Mana ari itegeka abami bose bo mu isi, harimo n'abamuteye. Amina. Sinzi ikibazo ufite uyu munsi, sinzi ibikugoye muri iyi minsi, ariko ndagira ngo nkuremeshe umutima. Komera. Nta kintu kirusha Imana ubushobozi, nta kintu kirusha Imana ubutware, nta kintu kirusha Imana gukomera. Imana yacu irakomeye cyane, nta musozi itasunika, kandi nta n'ikibaye itakuzuza. Ibyo ubyizere kandi ubihagararemo mu kibazo ufite, wishingikirize ku Mana, ushaka ubutazi ku Mana, kandi nurangiza umenye gukomera kwayo. Ibyo bizatuma iyo misozi isimbuka ikuva imbere. Imana yacu ishimwe cyane. Oh haleluya! Hanyuma uyu mwami yibuka ko Imana ikomeye, yibuka ko kandi ari Imana itegeka abami bose, yibuka ko ari Imana idahangarwa, yibuka ko ari Imana itagitinya, yibuka ko ari Imana itagitsindwa ku rugamba. Aravuga ati, mwami, nta mwami n'umwe waguhangara. Niyo mpamvu twishingikirijeho, barasenga Imana, barayizera, barayishingikirizaho. Imana ishimwe cyane. Icya gatatu ukwiriye gukora, kwibuka ibyo Imana yakoze. Reka nkubwire, igihe cyose uzahura n'ikigeragezo, ugahura n'umusozi ukugoye, ujye wibutsa ibintu Imana yagukoreye. Ujye wumvira uti, wa musozi we n'utari wowe Imana yaragusunitse, n'ubutari ubu bwarakeye, wa ndwara we narwaye izindi ndwara nyinshi Imana irandinda. Reka nkubwire, uku turi kubona ko COVID-19 ikaze, ari icyorezo gikomeye, ariko reka nkubwire, nibyo koko kirakomeye kuri twebwe, ariko ku Mana ni ugusa. Imana Imana si yabiko, Imana izatuma COVID-19 yibagirana, Imana izayitsimbura, Imana izayikuraho, kandi muzabibona ko ibyo mbabwira ari ukuri. Kuko reka nkwereke, hari izindi ndwara zibagiranye tutakibuka. Hari ibindi byorezo twumva mu mateka, twumva ngo kera habayeho ubushita, ngo kera habaye inzara yitwa Ruzagayura, habaye inzara yitwa Rumanura imbaba. Izo zose zarabaye ziradusiga. Hanyuma niba n'uyu munsi uri mu bihe by'inzara, wibuka ko Imana igirinda abantu inzara, wibuka ko Imana igikuraho ibyorezo. Ubushita bwavuyeho, uburima bwavuyeho, na COVID-19 mu kwizera Imana no gusenga izavaho mu izina rya Yesu, kuko ntabwo yaje ari Uwiteka. Uwiteka ni Imana yacu, niyo ihoraho, niyo itagira uyisimbura. Ariko iki cyorezo kizaburirwa irengero mu izina rya Yesu. Ndatangaza kuburirwa irengero kwacyo, ndatangaza kwibagirana kwacyo, ndatangaza ko tuzibagirwa iki cyorezo. Imana yatabaye isi, Imana yazanye imiti, Imana yatumye inkingo ziboneka, Imana yakinguye ijuru, Imana yibagiranishije iki cyorezo. Kuko Imana yacu igize ite? Imana yacu ikomeye. Ni icyo cyo twishingikirijeho, twatura ibyo ngibyo kandi tubyizera. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icya kane, ibuke ibyo Imana yagusezeranije. Kwibuka amasezerano y'Imana ni ingingo y'ingenzi cyane mu gusenga. Iyo wibutse ibyo Imana yagusezeranije, bituma ubasha guhagarara no gusenga uzi ko usaba ibyo umusaba yabikwemereye kubiguha. Oh haleluya! Usaba
uzi kuri gusaba ibyo Imana ishaka gusaba, kuko yarabyanditse mu ijambo ryayo birahari. Ubwo rero niba uri gusaba umuntu ibintu akwemerera, mwemerewe ujye wizera ko ibyo bintu wabihawe. Imana ishimwe. Dusome ku murongo waho wa 7 igice cya 10. Imana yacu si wowe wirukanye abaturage mu gihugu imbere y'ubwoko bwawe bw'Abayisiraheli, ukagiha urubyaro rw'inshuti yawe Aburahamu ngo kibe icyaba iteka ryose? Yahise yibuka isezerano yuko Imana yahaye Abayisiraheli igihugu kandi ngo bazakiremo iteka ryose. Iteka ryose rero ryari ritararangira. Hanyuma noneho uyu mwami Yehoshafati afata icyemezo, yibutsa Imana y'ino sezerano, asenga ahagaze muri iri sezerano, araje aravuga ati wadusezeranyije iki gihugu ko tuzakiramo iteka ryose. Bano bami baje bate kugira bakituvanemo? Bano bami baje bate kugira bakidutsimburemo? Igihe cyose nuhura n'ibibazo, nuhura n'intambara, jya ureba icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri icyo kintu, jya ureba isezerano ry'Imana kuri icyo kintu. Niba ari uburwayi, hari amasezerano Imana idusezeranya ku burwayi, ko izadukiza indwara. Izina ryayo yitwa Jehova Rafa. Ukwiye kubuza ko ijambo ry'Imana rivuga ko Imana yitwa Jehova Rafa. Noneho wasengera uburwayi ugasenga Imana Jehova Rafa, ndakwinginze Uwiteka Yehova Mana ikiza indwara, dukize. Ugahagarara muri iryo sezerano. Haleluya. Niba ushonje ukavuga ko Imana yasezeranyije ko nta rubyaro rw'umukiranutsi ruzicwa n'inzara cyangwa rusabirize, iryo sezerano ukarihagararamo ukarisengeramo. Imana ishimwe cyane. Mukristo na byiringiro ngo igihe bari bageze mu gikombe cy'ishidikanyamana, igikombe bwihebe, ngo igihanda cyarabafunze kibafungira n'ahantu hakomeye cyane. Ngo bamaze gufungira n'ahantu hakomeye, ngo barangije babura ukuntu babigenza, ngo barangije igihanda cyarazagara umunsi kikabakubita. Nk'uko uyu munsi ufungiranywe muri krize yenda yo kuba udafite amafaranga, ukaba ufungiranye ahantu ibyo kurya biri kukugora kubibona, ukaba ufungiranye ahantu kubona ubushobozi bwo kwivuza bikugoye, ukaba uri gukubitwa buri munsi. Noneho ngo muri icyo gihanda, muri icyo gikindi cyo gihanda bwihebe, ngo barangije, ngo rimwe aza gukora mu mufuka, ngo asanga harimo agafunguzo, ngo asanze harimo agafunguzo, ngo arangije, ngo aragenda, ngo ashyira mu rugi rwa rufunguzo rwa ya nzugi ifunze ya gereza bafungiyemo, ngo afunguye, ngo abona harakingutse, ngo urwo rufunguzo rwitwaga ibyasezeranijwe. Oh haleluya. Igihe cyose uzahagarara amasezerano y'Imana, uzaba ufite urufunguzo rufungura inzugi zose z'ibihanda, rufungura urugi rw'igihanda cy'ubukene, rufungura urugi rw'igihanda cy'indwara, rufungura urugi rw'igihanda cy'igisuzuguriro, rufungura urugi rw'igihanda cy'ubushomeri, rufungura igihanda cya crise economique. Hari urufunguzo mu byasezeranijwe, hari urufunguzo, kandi urwo rufunguzo ni amasezerano y'Imana. Hanyuma rero Yehoshafati ahagarara amasezerano, yibuka yuko Uwiteka Imana yabahaye icyo gihugu ngo bakibemo, bagituremo kandi kibe gakondo yabo. Aravuga ati ababisha ntabwo bagomba kugitwambura. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Oh haleluya. Barangije barasenga, bizera Imana, bizera amasezerano y'Imana. Igihe cyose jya wibuka icyo Imana yagusezeranije. Niyo mpamvu igihe uri gusenga ari iby'ingenzi cyane kuba usoma Bibiliya, kuko iyo uri gusoma ibyanditswe ubonamo amasezerano menshi aguha umurongo usengeraho, aguha ingingo shingiro yo gusenga, aguha ingingo ikurengera mu gusenga kwawe, mu gutabaza Imana kwawe. Uba ugomba kuba ufite ingingo ikurengera, kandi iyo ngingo ikurengera ni ibyasezeranijwe. Imana yacu iduhana umugisha, cyoro kibi cy'Imana none iteka ryose. Icya gatanu wakora ni ikihe rero? Icya gatanu, ikoreza Uwiteka urugendo rwawe, urugamba rwawe Imana, we rwihorera uruha Imana. Reka nkubwire, umusozi utabasha gusunika ntukajye ukozaho n'imitwe y'intoki, jya ureka Imana iwisunikire. Ariko nanone umusozi ubasha kwisunikira ntukajye utega Imana ko ariyo ugusunikira. Sunika ibyo ushoboye gusunika, ibidagushobokeye bitura Imana. Wereke Imana ko udashoboye bikunaniye. Reka dusome igice cya 20:10-12. Nuko none dore Abanyamoni n'Abamowabu nabo ku musozi wa Sayiri, ab'Imana yabujije Abayisiraheli ko babatera ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa, ahubwo bakanyura hirya ntibabarimbure. Dore uko batwituye
kutwirukana muri gakondo yawe waduhaye kuhazungu. Mana yacu ntiwakwemera kuba hano. Nta mbaraga dufite zo kurwana n'izo ngabo nyinshi ziduteye. Oh haleluya. Rero igihe uzabona ibintu nta mbaraga ufite zo kubikora, jya ubyereka Imana, jya usaba Imana ikurwanirire, jya usaba Imana ikubera ingabo, jya usaba Imana ikubera ibyiringiro, jya usaba Imana ikubera igisubizo muri icyo kibazo utabasha kwisubizamo, kwibonera igisubizo cya kintu utabasha kwigobotora. Jya usaba Imana ikubere igisubizo, jya usaba Imana ikubere umutabazi, jya usaba Imana ikubere umurengezi. Imana yacu duhana umugisha. Yehoshafati aravuga ati twebwe ubwoko bwawe, twebwe rwose nk'ishyanga ryawe ntabwo twabasha kurwana ziriya ngabo nyinshi, niwe duhaye urugamba. Oh haleluya. Mbega kwikoreza Uwiteka urugendo rwawe ukuntu ari byiza, mbega guha Uwiteka urugamba rwawe ukuntu ari byiza, mbega inyungu ibamo y'Imana iri kukurwanirira, mbega ukuntu Imana itajya itsindwa, kandi iyo wemereye ko Imana iri kurwanirira uba ubonye intsinzi ya burundu. Reka nkubwire, nubona ikintu kikugoye utabasha gukora, jya ugiharira Imana. Imana yacu irashoboye. Uyu mwami Yehoshafati yafashe icyemezo cyo guharira Imana urugamba rwe, kandi Imana ntabwo yigeze imutererana. Ikintu cya gatandatu ugomba gukora, turiza mu kwizera. Igihe uhuye n'imiraba, ukaba wakoze biriya bintu byose, ukaba washatse ubutabazi ku Mana, ukibuka gukomera kw'Imana, ukibuka ibyo Imana yakoze, ukibuka ibyo Imana yagusezeranyije, kandi ukishyira mu maboko y'Imana, ndetse ugakorera Uwiteka urubanza rwawe. Icya gatandatu ukora ni ugutuza, ugategereza imirimo y'Imana, ugategereza gukora kw'Imana. Reka tubisome mu gice cya 20:15 na 17 aravuga ati nimumve mwe Bayuda mwese, namwe baturage b'i Yerusalemu, nawe mwami Yehoshafati, ko niko Uwiteka avuze, mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi, kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'Imana. Ejo muzamanuke mubatere, dore bazazamuka ahaterera hajya isize, muzabasanga aho ikibaya giherera mu butayu bw'i Yeruweli. Muri iyo ntambara ntimuzagomba kurwana, muzahagarara mwireme inteko, mwirebere agakiza Uwiteka azabaha. Yemwe Abayuda n'ab'i Yerusalemu, mwitinya kandi mwe kwiheba, ejo muzabatere kuko Uwiteka ari kumwe namwe. Amen. Oh haleluya. Ahangaha Yehoshafati yakiriye ubuhanuzi. Abahanuzi b'Uwiteka baramuhanurira, bamuhanura amagambo dusomye haruguru, ababwira ko batagomba gutinya, ababwira ko Uwiteka ari ugiye kwirwanira urugamba, ababwira ko Uwiteka ari ugiye kwirwanira intambara. Reka nkubwire, ibiriya bintu bitanu byose numara kubikora, wowe uzajya muri relax, uzatuze, uzategereza Imana izikora akazi kose. Byatinda bigatebuka, ariko uzabona igisubizo. Igisubizo rero kiva mu gutuza. Niyo mpamvu birivuga ngo mwituze no mu byiringiro niho tubonera imbaraga. Oh haleluya. Yehoshafati yakira gutuza, yakira intsinzi imbere y'ubwo yabonaga abanzi babagose, yizera Imana yo mu ijuru. Imana irangije iramutabara. Reka dusome no mu Baheburayo igice cya 3:11 aravuga ngo, ariko turifuza cyane ko buri wese muri mwe yerekana umwete wo kwirinda ibyiringiro byuzuye kugeza ku mperuka. Ikintu ugomba gukora ni ukurinda ibyiringiro byawe. Kamera nka murindi yarembye akavuga ngo, nuko menya nkiri mu makuba amahoro adashira. Umuntu ufite ibyiringiro wiringiye Imana amenya akiri mu makuba amahoro adashira, kandi yarangiza agaturiza mu Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Reka dusoreze ku murongo waho wa 20 hagira hati, ukeye bwaho bazinduka kare mu gitondo bajya mu butayu bw'Itakowa. Bagisohoka, Yehoshafati arahagarara aravuga ati, nimunyumve yemwe Bayuda mwe abatuye Yerusalemu, mwizere Uwiteka Imana yanyu, mubone gukomezwa, mwizere n'abahanuzi bayo kugubwa neza. Ingoma za 2 igice cya 20 umurongo waho wa 20. Ahangaha icyo uyu mwami Yehoshafati yababwiraga kwizera ubuhanuzi,
kwizera ijambo ry'Imana, kwizera icyo Imana yavuganye nabo. Rero nuba wasenze, nuba wizeye Imana, niba wasomye ijambo ry'Imana, jya wizeye icyo ijambo ry'Imana ryavuganye nawe, nurangiza ugire ibyiringiro, nurangiza ugire gukomera, nurangiza ugire kumva ushikamye, nurangiza wumva uri umutsinzi, nurangiza wumva uri wo kunesha. Oh haleluya! Wibuke amasezerano y'Imana, kuko ko Imana yagusezeranyije kuba umutwe utari kuba umurizo, utasezeranyije kuba ingaruzwa muheto. Ndagushimiye rero wobanye natwe muri no nyigisho. Iyi video irakwigisha n'amahame yo gusenga kugira ngo Uwiteka Imana abane nawe muri ibi bihe by'imiraba, ibihe bigoye. Ndagushimiye, Imana iguhe umugisha, kandi wowe niba urangije kumva ino nyigisho yisangiza abandi, ukoreshe niba utarakora subscribe n'ubundi uyikore. Imana duhana umugisha. Reka dusenge. Mana ndagushimiye, ijambo rigenda bizi ko rigarukana icyo ritumye. Iyi video tuyigiye kwishyira kuri no YouTube channel kuri ko kuzabatura. Abazayireba ntabwo tuziranye, ariko nzi ko wabateguye. Baho umugisha rero, baye gusobanukirwa. Mwuka yarabigisha. Tuzamana data mu izina rya Yesu. Amen.